Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom. Ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Reka dusome ijambo ry'Imana. Yohana igice cya 20, umurongo wa 27 kugera ku wa 28. Aravuga ngo, maze abwira Toma ati, zana hano urutoki rwawe urebe ibiganza byanjye, kandi uzane ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye, kandi we kuba utizera ahubwo ube wizeye. Toma aramusubiza ati, mwami wanjye kandi Mana yanjye. Haleluya. Uyu ni Yesu wabwiraga Toma ngo zana urutoki rwawe urebe ibiganza byanjye, kandi uzane n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye, kandi we kuba utizera ahubwo ube wizeye. Toma aramusubiza ati, mwana wanjye. Toma aramusubiza ati, mwami wanjye kandi Mana yanjye. Hano Toma yaramenye uwo ari we, yaramenye ko ari Yesu, yarahishukiwe Kristo uwo ari we. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka dushimire Imana muri aka kanya iduhaye ubuntu bwo kubaho. Hanyuma dusengere muri iri jambo. Ndakwibutsa ko turi mu gihe cyo kwibuka Kristo. Kristo ni muzima, yarapfuye arazuka, dufite intsinzi. Uyu munsi turimo turareba ibiganza bya Yesu. Ibiganza bya Yesu byarapfumuwe ku bwacu. Ibiganza bya Yesu byarabambwe, amaboko ya Yesu yarabambwe ku musaraba, ukw'iburyo n'ukw'ibumoso ku bwacu. Yesu yarabikoze kubera urukundo agukunda, kubera urukundo ankunda. Ndagira ngo uyu munsi dusengere ibiganza byacu, dusengere amaboko yacu, dusengere imikorere yacu, dusengere amaboko yacu gukora ibyiza, kugira ngo amaboko yacu azajya akora ibintu byiza. Kandi tunasenge kugira ngo andi maboko yose mabi yaradufashe, andi maboko yose mabi yaraturwanije, andi maboko yose mabi yaratwirukankanye, amirwe bunguri n'inyanja y'amaraso ya Yesu Kristo. Nk'uko ingabo za Farawo zamize nkeri ntizongera gukurikira Abisiraheli, abarika amaraso ya Yesu amira bungura ikintu cyose cyari kitwirukankanye. Ibyaha twakoze n'amaboko yacu bihanagurwe n'amaraso ya Yesu. Mwami Imana uri mwiza papa, turagushimiye gitare, warakoze kuduha Yesu. Turimo turabyibuka, turimo turabizirikana, turibuka urukundo rwinshi Yesu yatweretse, turimo turibuka ubu buntu twagiriwe. Haleluya. Turimo turasenga, duhagaze imbere yawe Mwami, tugushima Yesu. Yesu warakoze gutanga ibiganza byawe bigapfumurwa ku bwacu, warakoze gutanga amaboko yawe akabambwa ku bwacu, warakoze kwemera kujya ku musaraba, amaboko yawe bakayamanika. Warakoze Yesu. Turagushimiye ubu buntu, aho twahakuye agakiza, aho twahakuye imbaraga, aho twahakuye ububasha, aho twabakuye ubushobozi. Erega nyine mu maboko harimo imbaraga, harimo ububasha. Haleluya. Warabuduhesheje, dufite intsinzi, dufite ibyirato byo ku musaraba, kuko warabiharangirije. Warakoze Yesu. Ndabigushimiye. Nshimiye imbabazi wangiriye, nshimiye imbabazi ungiriye iki gitondo, nshimiye impano y'ubuzima. Ndagushimiye ubuzima. Urakoze Yesu kubw'ubuzima. Muri wowe Yesu ufite ubuzima. Warakoze Yesu, impano y'ubuzima. Wagize neza Yesu, duhaye guhumeka ku buntu, turabigushimiye.
waturindiye aho turi n'ibyacu n'abacu, turabigushimiye. Nyemerera uganze uyu munsi nkurambitse mu biganza byawe, mu biganza byawe hahandi heza. Wowe ibiganza byawe iyo bije, biza ari ibikiza, biza ari ibibohora, biza ari ibitanga amahoro, biza ari ibigira neza. Ibiganza byawe Yesu turagushimiye. Nyemerera uyu mwanya tukwereka ibiganza byacu. Oh haleluya. Toma yafashe urutoki rwe arushyira mu kiganza cyawe. Ibiganza byawe ni bizima. Oh, ibiganza byawe byavuye mu mva, tubihuje n'ibiganza byacu Mwami. Ndahuza ibiganza byacu n'ibiganza byawe. Amaboko yacu abe mazima, amaboko yacu ababarirwe, ibiganza byacu nibibabarirwe, ibiganza byacu nibirekurwa byari byarafatiwe, ibiganza byacu nibiba amahoro, ibiganza byacu nibi byo kuramya Imana no kuyihimbaza, ibiganza byacu byozwe. Ndabyinitse mu maraso ya Yesu. Ninitse amaboko yanjye mu maraso ya Yesu. Ninitse mu ibiganza byacu mu maraso ya Yesu. Mu izina rya Yesu, icyaha cyabarurwaga ku biganza byacu, icyandiko cyagendaga ku maboko yacu gihanagurwe. Ibyo twakoze nkana, ibyo twakoreye mu mirimo y'amaboko yacu, ibyo twakoze tubizi tutabizi, ibyo byose nibihanagurwe mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu turihuza n'ubuntu bugenda mu biganza byawe Mwami. Turihuza n'isezerano ry'amaraso rigenda mu biganza byawe Mwami, ngo ni isezerano rishya. Haleluya, ry'ubugingo buhoraho. Haleluya. Amaboko yacu Yesu ngaya amaboko yacu, ngibi ibiganza byacu nibihabwa umugisha, ibiganza byacu nibivumurwe, ibiganza byacu nibyemerwe, ibiganza byacu nibihirwe, ibiganza byacu bibone imikorere, ibiganza byacu haleluya bikire. Abari bafite ibiganza birwaye bikire, bari bafite intoki zirwaye zikire, bari bafite Mwami ibyabagugunaga mu maboko, bari bafite resake perise Yesu bategaga zivamo Mwami, bari bafite imyuka yakontroraga ibiganza, amasezerano atava ku mwuka w'Imana ari ku biganza byacu, ku maboko yacu, byo byose bimenagurwe mu maraso yawe Yesu. Ubu nonaha tugisenga, menagura bari bafite ibiganza byafatiwe mu mbago, izo mbago nizimenagurike mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mwami twakiriye ubuntu, twakiriye ubuntu muri iki gitondo, twakiriye ineza yawe, twakiriye kubohorerwa amaboko, twakiriye imbabazi. Uyu munsi uganze, uyu munsi Mwami, naba twizina rye rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ibiganza byawe Yesu bidutwikire, ibiganza byawe Yesu byomatane natwe, ibiganza byawe Yesu bidufate, ibindi byari bidufashe biturekure, ibiganza byawe Yesu bidushorere, andi maboko yaradushoreye aveho, ahubwo ibiganza byawe bidushorere Mwami. Haleluya. Ibiganza byacu Mwami Yesu bihirwe muri byose. Ibiganza byacu bigukorera, amaboko yacu agukorere Mwami, amaboko yacu agukorere Mwami, amaboko yacu agukorere Mwami, mu izina rya Yesu. Ndasenze Mwami kugira ngo ikiganza cyawe kibe ku ngo zacu Mwami Yesu. Amasezerano Mwami yacu turayogeje mu maraso yawe Yesu, mu izina rya Yesu. Inyenyeri z'ibiganza byacu zake, inyenyeri z'ingo zacu zake, ibiganza byawe Yesu. Abari byo bidufata, andi maboko yose arekure, atava kuri wowe, ahubwo wowe udufate. Mu bihugu turimo udufate, mu rugendo rw'agakiza udufate, mu rugendo rw'ubuzima ibiganza byawe bidufate. Haleluya. Amaboko yawe agenda atugirira neza n'ubundi, amaboko yawe agenda yitamura mu buzima bwacu, amaboko yawe aturwanirire, ibiganza byawe biturwanirire Mwami, amaboko yawe adutsindishirize mu buryo bumwe n'ubundi Mwami. Ganza, twakiriye ubuntu, turabwakire ku mazina yacu, turabwakire ku maboko yacu mu izina rya Yesu. Abari bafite imikorere mibi Mwami bihinduke, bakore neza. Bari bafite ibibababaje Mwami, batari bafite imikorere, ibiganza byawe biduhesha akazi, uha imirimo amaboko yacu umugisha, ahirwe ibiganza byacu bihirwe, aho twerekeje amaboko duhirwe mu izina rya Yesu.
mu mwuka tubona umugisha, mu isi y'ibifatika tubona umugisha, kubera ko ibiganza byawe ni ibiganza by'ubugwaneza. Twongere tubone neza yawe mwami mu buzima bwacu bwa buri munsi, twongere tubone neza yawe mwami, haboneka impinduka, ibiganza byawe birema, bituremere. Haleluya, asante Yesu. Ndakunezererewe mwami, amaboko yacu arindwe, ndayashinganishije mu maraso ya Yesu. Ibiganza byacu birindwe mu izina rya Yesu. Ibyo dukoze byose tubikore neza, tubitunganye kandi tugukorere mwami. Amaboko yacu agukorere, amaboko yacu akubahishe, amaboko yacu aguhesha icyubahiro. Urakoze gitare cyanyu, urakoze mwami w'abami. Amen, amen, amen. Shalom, umunsi mwiza.